Arakoze cyane Fiston Felix Habineza. Reka twerekeze mu buzima noneho ibitaro bya Butaro biherereye mu karere ka Burera bigiye kuva ku rwego rw'ibitaro by'akarere bikajya ku rwego rw'ibitaro bya kaminuza. Ibyo ngo bikaba bigiye gukorwa mu rwego rwo kongerera ubushobozi ibyo bitaro, abaturage bahivuriza bakabasha kubona serivisi batarinze kuza hano i Kigali, ndetse no gufasha abanyeshuri biga muri University Global Health Equity kugira ngo babashe kubona aho bakorera kwimenyereza ibyo biga. Reka ibindi tubaze mugenzi wacu Byiringiro. Kwagura ibitaro bya Butaro byari ku rwego rw'akarere bikagirwa ibitaro bya kaminuza ni bimwe mu bisubizo kuri serivisi z'ubuvuzi zihabwa abaturage ndetse n'abanyeshuri ba kaminuza mpuzamahanga y'ubuvuzi ya Global Health Equity, nk'uko byemezwa n'umuyobozi mukuru w'ibitaro bya Butaro Major Dr. Kayitare Emmanuel. Icyambere ku baturage ni ukubaha serivisi nziza, ariko ubungubu bizabafasha ibintu bizajya bikorerwa aha ngaha i Butaro, umurwayi aze yivuze arinda ataha nta handi hantu aciye. Ku banyeshuri naho bizabafasha mu kongera ubumenyi, kuko ibitaro bizaba byabaye ibitaro bya kaminuza bakanitoreza aha muri ibi bitaro. Ubuyobozi bw'Intara y'Amajyaruguru bari kumwe n'ubuyobozi bw'ibitaro bya Butaro ndetse na kaminuza mpuzamahanga y'ubuvuzi hamwe n'abafatanyabikorwa bashyize ibuye ry'ifatizo hagiye kwagurirwa inyubako z'ibitaro zigezweho. Abaturage bashimye ko ibitaro nibimara kwagurwa bizabafasha guhererwamo serivisi z'ubuvuzi ahantu hajyanye n'igihe. Abanyeshuri biga ubuvuzi muri kaminuza mpuzamahanga y'ubuvuzi ya Global Health Equity bishimiye ko bigiye kubafasha kubona aho bimenyereza za mwuga w'ubuvuzi bitabasabye kujya kure. Urareba ikibazo cyari urugendo rurerure. Ni urugendo rurerure kandi nk'imihanda yo kuva hano wenda ujya i Kigali cyangwa se ujya i Butare, mu rugendo rurerure wageragayo urushye ukagerayo ndetse n'ibyo urimo kwiga ntubasha kubyiga nk'uko byari biteganyijwe. Mbese urugendo rwo rwari ikibazo gikomeye. Rero nyine kuba ibitaro bya Butaro byashyizwe ku rundi rwego, aho kugira ngo tujye tujya ahandi ahubwo ibyo dushaka byose tukaba twabibonera aha ngaha, ibi bizatuma ubumenyi duhabwa bugenda neza, ireme ry'uburezi duhabwa rikomeza kwiyongera, kugira ngo turusheho koko kuba abaganga igihugu cyifuza kuzagira mu bihe biri imbere. Ariko ubu ngubu tugiye kubona ibitaro tuzatubona noneho ukuntu za ndwara zigize gute, ukuntu za ndwara bari kuzivura, ukuntu za ndwara ziri kwigaragaza. Noneho nidufatanye n'abaganga n'abarimu b'inzobere bidufashe kuduha ubumenyi bwose dukeneye kugira ngo tube babaganga igihugu cyifuza. Ibyo abanyeshuri bavuga byemezwa n'umuyobozi wa kaminuza mpuzamahanga y'ubuvuzi ya Butaro Professor Agnes Binagwaho, ahavuga ko kwagura ibitaro bya Butaro bikagirwa ibya kaminuza ari ibisubizo bya nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame udahwema guteza imbere ubuvuzi. Guverineri w'Intara y'Amajyaruguru Madamu Nyirarugero Dasira asaba buri wese kuzabyaza amahirwe ibi bitaro byatangiye kwagurwa. Icyo dusaba abanyeshuri bazabaje kwimenyereza mu bitaro nk'ibi ngibi ni ukubyaza umusaruro nyine, uko bazaba ari hano ko ibikoresho byose bizaba bihari, abaganga bashoboye bahari, rero ni amahirwe bafite. Ni uko basaba ko ibi bitaro kubyaza umusaruro bakabigira ibyabo, ibikorwa remezo biri hano bakabisigasira bakabirinda. Umushinga wo kwagura ibitaro bya Butaro uzakorwa mu gihe cy'imyaka 4. Ni umushinga uzarangira utwaye miliyari zirenga 14 z'amafaranga y'u Rwanda, kuko ibi bitaro bizanashyirwamo ibikoresho bigezweho. Abaturage basaga 4,000 bazahabwamo imirimo y'amaboko ibafasha kwiteza imbere. Robert Byiringiro, Televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Burera.